Guys, mumeze mute bantu banjye? Nanone ni kuri ya channel yanyu Pazo TV, ya channel tugezaho utuntu tw'ubwenge. Uyu munsi rero nkaba ngiye kukwereka ukuntu nawe wabona aba followers 1000 mu minsi 2 gusa. Guys, nimvuga ngo aba followers 1000 mu minsi 2 gusa, ubyumve kandi wumve ko bikora. Icyo upfa wowe ni ukurinda ubunebwe ugakora, ariko ibi ni ibintu bya nyabyo bikora. Nanjye nibyo nakoresheje, nabaye n'abandi babizi bagenda babikoresha. Ujya wibaza impamvu abantu bajya ku ma live kuri TikTok bigakunda. Guys, ntabwo wakora live ya TikTok udafite byibura aba followers bagukurikira 1000. Akenshi rero ibi bintu bikunda kugorana kubera ko iyo umuntu agifungura TikTok ntabwo afite abantu benshi bamukurikira. Ushobora no gusanga n'ibintu wa uploadinga abantu batabibona, banayibona. Nawe urabizi ukuntu abantu bameze, ntabwo bahita bakora follow. Ariko aka kanya ngiye gukora ikibanga nawe wakoresha ukagira aba followers benshi. Guys, iyi video ni gufasha ukande subscribe, ukande like, utere na comment utubwira ko ibi bintu byagufashije. Tudatinze rero, make sure ko ufite internet, uhite ujya muri Play Store yawe. Nugiramo ushake application yitwa TikTok Real Followers and Like. Guys, ushake application imeze gutya, ifite n'akara kantu ka plus hejuru. Ziba zirimo nyinshi, ziba zigiye zitandukanye, ariko ngiyo nagushishikariza gukoresha ni iyi ngiyi ifite kano kantu ko guteranya hejuru. Akangaka guys, akangaka karanga ahangaha, ziba zigiye zitandukanye, ugasanga harimo izindi zimeze ukuntu, ariko iyi ngiyi niyo nagushishikariza gukoresha kuko nanjye ubwanjye niyo nkoresha kandi irakora neza cyane. Ibiriho abantu banyawo, ntabwo ari babandi b'amascam. Byose rero iyi application numara kuyibona urainstalla nk'ibisanzwe. Murabona ko njye nyifitemo, niyo mpamvu iri open. Ubwo ngubwo ahangaha ari open, barakubwira ko ugomba gukora install. Ibyo ngibyo nubirangiza uragaruka hano muri telefone yawe, ujye muri TikTok account yawe. Guys, ndimo ndazamura, urabona ko karacyari gashyashya. Ubwo nurangiza kugeramo ahangaha urafata iri zina rya TikTok yawe, ukandeho uholdingeho nyine uri kopiye, kubera ko hari aho turi buze kurikenera. Ibyo ngibyo nubirangiza uragaruka inyuma, uze muri kaka application kawe. Dore n'aka ngaka niko kaba kameze muri telefone yawe. Aka ngaka nuko kagomba kuba kameze muri telefone yawe. Nukageraho uragakandaho gutya, baragusaba kubanza nyine washyiramo TikTok username. Ngiye impamvu bimeze gutya nuko yewe nagafunguye. Ubwo weho urasanga handitseho ahakwereka gushyira izina rya TikTok ariyo username. Ubwo niho uri pasting rya zina tuvuye gukopiya kuri profile yacu kuri TikTok. Numara kurishyiramo urakana confirm, byirodinge. Nimara kwihuza uragira ku page imeze gutya. Guys, ahangaha nkuko mubireba dufite option eshatu.
iya mbere ni iyi, iya kabiri ni iyi, iya gatatu ni iyi. Ahangaha rero hari icyo kwitondera. Urabona ko hano hambere handitse ngo free coin, ahandi hakaba handitse ngo buy coin. Twebwe rero kubera yuko tudakeneye ibyo kugura, turakoresha ari hambere handitse ngo free coin, ari naho turi buze gusanga izi option eshatu. Iya mbere ari euro coin, iya kabiri gained flower, iya gatatu ni boost. Ahangaha rero bidufasha iki? Ni ukuvuga ngo iyo ushaka weho kugira aba followers ku buntu, ukuntu bigenda, murabona hano hasi ahangaha bw'akantu k'umutuku handitsemo ngo follow now and get 3 coins. Nta kindi ukora, ukanda ku iyi link ya hano ugafollowinga umuntu. Iyo umaze kumufollowinga baguha amacoin 3 akaza hano. Murabona ko ngiyewe mfiteho amacoin 21. Ubwo ngubwo reka nkwereka ukuntu bikora. Wenda kamaze ngusobanurire n'aka ka kabiri ka gained flower. Iyo hari aba followers umaze kubona cyangwa umaze kugura mwe amacoin, ndakwereka n'ukuntu tubigure. We cyupfa no kureba video ukayirangiza, nibwo nawe uraba ufite ubushobozi bwo kuba wakwikorera ibi bintu. Guys, ni ibintu byoroshye, icyo upfa kwirinda n'ubunebwe. Gained flower rero ni ahantu haba haje aba subscribers aba followers umaze kugura. Aha gatatu rero ni booster, naho ndakwereka ukuntu bigenda. Icyo ugomba gukora, ugomba kuza ugakanda hano handitse ngo follow now and get 3 coins. Koraho gutya, uzategereza kirodinge. Urabona ko bahise bangiza muri account y'uyu muntu ngomba guha follow. Nangiza ngakanda follow. Urabona ko ukimara kumufollowinga birangiye. Nta kindi, ugaruka hano muri ya account yawe ugakoraho gutya. Murabona ko hano ku macoin yanjye hariho 21. Urabona ko habaye 28. Ubwo ngubwo rero guys, ikindi kintu nababwira ni uko kugira ngo ube wabasha kugura byibura aba followers hano, ni uko byibura ugomba kuba ufite amacoin 30. Reka twongere dushake n'andi twuzuye 30, ubundi mbereke nuko babagura. Guys, ureba video witonze, icyo udasobanukirwa usubize inyuma urebe video uyisoze, nibwo nawe urabasha kuba wakora ibintu. Murabona ko ari ibintu byihuta cyane, ntabwo ari ibintu bigoye. Aho kugira ngo wirirwe urwana n'abantu ngo followers, waza ukishakira followers hano, nawe ukabona uburyo wikorera live yawe, n'abandi bakagenda bizana. Guys, muri kubona rero ko ngewe amacoin 30 namaze kuyuzuza. Nshaka nanakomeza nkagira menshi cyane. Ninshaka kubagura rero biragenda gute? Ni ukuvuga ngo uhita uza hano hasi kuri handitse boost. Ahangaha kwa aka kantu ubona kari off gutya, ntabwo kafunguka uturuzuza byibura amacoin 30. Ubwo iyo umaze kuyuzuza cyangwa unakoreye arengaho, uraza iyo ushaka kugura ukagakanda gutya. Urabona hano barakubwira ngo exchange coins. Do you need to exchange your 30 coins into followers? Urabona bakubwira ngo ukeneye kwa wahinduramo ayo macoin ukayabonamo aba followers. Iyo byemera ukanda hano h'umutuku handitse ngo exchange, utabyemera ukanda hano handitse ngo cancel ukabicancelinga, ariko twe turabyemera.
barashaka kwamamaza, reka dutegerezeho gatoya. Yes guys, murabona rero ntabwo bitinze, murabona ukuntu aba followers bari kugenda bazaho. Hahandi handitse ngo gained follower, urabona bamaze kugeraho 2. Urabona ku makoini yanjye nsigaranyeho makoini 24. Uko aba followers bajyaho niko n'amakoini agenda agabanuka, kuko already tuba twamaze kugura. Ubu abandi bose bakandiye follow, ubu bagiye nawe kuba gusubiza babe aba followers bawe. Nguko rero bigenda. Niba wakunze iyi video, wibuke gukanda subscribe, like, then comment. Guys, iyi bintu nibigufasha ugaruke uvuge ati ibi bintu biramfashije. Ikindi iyi video isharinge ku nshuti yawe uzi ko nayo ifite TikTok account yaheze hasi, nayo izamure account yayo. Guys, rero naho ubutaha uba ufite igitekerezo cyo twagusobanurira cyangwa twagukoreraho video yacyo, wacyandika muri comment tukazagikoraho ubutaha. Ntabwo ari ngombwa rero ngo ugomemo ahangaha. Niba ushaka uvamo, wowe cyupfa ni ugusanga followers bawe bagezeho. Ciao ciao.